Ndavuga ati: "Nyamuneka nirangira igasohoka, muzakore subscribe, share and comment." Mu kanya baraza kutubwira filime uko yitwa. Baratubwira amazina yayo mu kanya. Ubu twerekeje ahantu tugiye gufata buri muntu imodoka imujyana i Musanze. Buri muntu iye. Ubu ngubu imodoka itugiye kujya Musanze iri imbere cyane. Iri imbere, ni imbere gatoya. Urumva buri mukinnyi wese hano afatiye, urumva rero ko buri muntu aragenda, ntabwo buri mukinnyi aragenda uko, ntabwo twese tugenda tubyigana. Ariko nk'icyamamare nkawe, kugira ngo bakuzane muri iyi filime ko atari ibanga, ubwo baguhagurukije iki? Sha, byose ni ibiganiro, aho kuganira no gushyira hamwe. Ariko urumva rero tujya mu bintu by'ibiciro, ni ibanga. Ariko mu bigaragara byo, mu byo sanzwe ngubona muri industry nyarwanda, ukunda gufasha abantu bashaka kuzamuka muri industry nyarwanda, cyo kintu twuziho. Kuko nanjye baramfashije. Biravuga ngo mu gihe ugihumeka afasha abavandimwe kugira ngo nabo tugirane kure. Urumva rero nta mpamvu kudafasha abavandimwe mu gihe baguhamagaye kugira ngo uze ukore muri iyo projet. Okay, ni byiza cyane, nabibonye ndabikunda, kugira ngo uze uzamure uru rubyiruko rurimo kuzamuka, ni ibintu twakunze cyane. Perezida, uravuga iki kuri uyu munsi wa filime? N'abantu mwe mwitega ibintu biremereye. Tugiye kuhatwika. Abanyarwanda bakwitegeye iki nk'umuntu uje mu industry ufite urubyiruko rungana gutya? Haje impinduka nyine zikebura urubyiruko. Zigisha kandi ibintu bifatika. Twazanyemo abantu bafite bameze neza, abakameramani shitani mwamubonye. Nawe yaje. Hajemo director umeze neza. Hazamo Kanyota Oji. Hazamo Montana mwenyewe. Montana mwenyewe. Mwitega ibintu bimeze neza cyane kabisa. Turabona umugabo wagitinze ari umujene mwiza cyane. Urabivuga iki cy'iyi filime? Nta kintu mbivugaho. Ni uko nabwira abantu nkabashishikariza kujya kuri Montana Info, ubundi bakareba ibikorwa biriho. Ndetse ahubwo ubu ni nk'aho babifate nk'aho biriya bitari tutari twatangiye. Buriya ntabwo twari twatangiye. Director, urabivuga iki? Ndavuga ati: "Ewana, filime nziza cyane fo." Ahangaha uyu munsi twashutinze filime nziza cyane. Ewana, bajye kuri Montana Empire ba FM. Okay, urakoze cyane. Reka tugende kuri mukobwa mwiza cyane, ngo yaje kwagitinga, ngo agiye kurutsa. Urabivuga iki? Reka Yarezwe together for ni ibintu bisanzwe rero guturuka Big Montana and Montana Empire from YouTube. Okay. Subscribe, share, like ndetse na comment. Abanyarwanda bagutegeye iki, bakwitegeye iki? Byinshi cyane, bivuga ngo kimwe kuko ni byinshi. Twabonye uzi kwagitinga cyane. Cyane. Umukinnyi wireferaho hano muri industry ya filime ni wowe? Ni Reka tugende kuri bashiki bacu. Bimeze bite? Iyi filime murayivuga iki mwe uyu munsi? Cyane. Bakore ku gatima no Nabonye wakinye neza cyane. Wakinye neza cyane. Kuri ki wakinye ugira isoni cyane? Wakinye ugira isoni cyane, habaye iki? Ntacyo. Ko wikamye cyane, ariko uri umukobwa mwiza cyane. Okay, murakoze cyane.